Nongeye kubasuza nshuti bakunzi ba SMS Media. Nkuko bisanzwe rero mbifuriza gukomeza kugubwa neza aho muri hose. Ubwo bisanzwe rero dukomeza kubazanira inkuru ndetse n'ubushakashatsi bugiye butandukanye bwadufasha mu buzima bwa buri munsi. Uyu munsi rero nabazaniye uburyo wakwitwara neza mu gihe ugiye gukora ikizamini cyo kuvuga kizwi nka interview. Dore rero uburyo wakwitwara ukabasha kugitsinda. Nawe rero nimba ari bwa mbere dusuye, ndakwibutsa gukora subscribe kugira ngo ujye ubasha gukurikirana inkuru zacu za buri munsi. Dore rero uburyo bwa mbere wakwitwaramo ukabasha gutsinda icyo kizamini. Bakubwiye ati mbere yuko ujya gukora icyo kizamini, banza ukore ubushakashatsi ku muyobozi uyobora abakozi cyangwa uzakubaza ibibazo ndetse n'imiterere y'ako kazi. Ibyo nubasha kubikora ubwo bushakashatsi uzajya gukora icyo kizami ubizi, bityo bizagufasha kwitwara neza mu misubirize ndetse no mu bindi byose. Uburyo bwa kabiri bavuga ati gerageza ushake ibibazo n'ibisubizo bikunzwe kubazwa mu kizamini cyo kuvuga, bityo ibyo nubasha kuba ubifite bizagufasha kwitwara neza. Uburyo bwa gatatu rero bukomeye cyane bakunze kwitaho ni uburyo bw'imyambarire. Uburyo bw'imyambarire bavuga ati gerageza ube smart, ugende ugaragara neza, bityo kabone niyo waba usubiza neza ariko wambaye nabi, ntago bishobora kugutakariza amanota, bishobora gutuma utitwara neza. Gerageza rero ube smart, ibyo bintu babyitaho cyane. Ubundi buryo bwa kane rero bavuga ati gerageza wubahiriza igihe. Igihe rero burya ngo ni ingenzi, abakoresha benshi bakunze kubahiriza igihe. Burya rero iyo utangiye icyo kizami wabashe kukitegura, biragufasha atari cya gihe uze usiganwa n'igihe. Gerageza byibura urenzeho uze mbereho iminota 30 utangire ikizami wakiteguye neza. Uburyo rero bwa gatanu barakubwira ati igaragaze neza bwa mbere imbere y'abagukoresha ikizami. Kwigaragaza neza nta kundi ni imyifatire, ni ingendo, intambuko mu gihe baguhamagaye mu kizami. Imyifatire, ibuka gusuhuza abagiye kugukoresha ikizami mbere yuko bakuvugisha, ibuka nawe ubasuhuze kandi ugaragara neza, usa neza, ibyo bizagufasha kwitwara neza. Uburyo bwa gatandatu ahubwo ati iyumvemo ko ushoboye cyangwa yubakemo icyizere. Murabizi ko namwe icyizere kirema. Iyo wifitiye icyizere burya ngo nta kikunanira. Gerageza rero wiyumvemo ko ushoboye kandi ushobora gutsinda, bityo bizagufasha. Uburyo rero bwa karindwi. Uburyo bwa karindwi barakubwira ati gerageza gukoresha ibice by'umubiri byawe igihe uri kubazwa. Igihe wicaye imbere iyo uri kukubaza, gerageza umufacing murebane kandi wirinde gukomeza uhumbaguza. Wirinde kureba hirya no hino, ahubwo wowe umurebe, umwereke ko umukurikiye kandi ujye ubimwereka usa nk'uzunguza umutwe byibura buhoro buhoro, ku buryo atari ibintu bigaragara nabi. Kandi ugeragezamo no kuba umwereka urugwiro usa nk'umwenyura gake gake ku buryo bigaragara neza. Ibyo rero nibyo bizagufasha kugenda witwara neza mu kizami. Uburyo bwa munani nabwo ni ingenzi kandi buzakugaragaza nk'umuntu w'umuhanga cyane. Tegura ibibazo nawe ugomba kubaza igihe bamaze kukubaza. Ibyo bizatuma bikugaragaza neza nk'umuntu w'umuhanga.
nawe ubaze ibibazo ukurikije ibyo wabajijwe, ibyo bazabigushimira kandi bazabona uri umuntu w'umuhanga. Uburyo bwa cyenda rero ari nabwo bwa nyuma bakunze kwitaho mu gihe bamaze kukubaza, bakunze no kureba uburyo uteye, ikinyabupfura cyawe n'ibindi. Uburyo rero bwa cyenda ari bwa nyuma, igerageza gushimira kabone niyo waba ubona ko batagushimye babikweretse muri langage, ariko ugerageza gushimira, gerageza kwerekana ikinyabupfura kandi wishimye, ugaragaza ko byagenze neza, ko wabajijwe neza, byibura ubashimire kandi ubereka ko unyuzwe, bityo ibyo bintu bazabikubahira kandi babone ko ufite ikinyabupfura kandi bigufashe kuba watsinda icyo kizami. Ngayo nguko rero bwari bumwe mu bushakashatsi nashakishije kandi byari bimwe mu by'ingenzi, hari n'ibindi byinshi nzagenda nkomeza kubazanira. Inkuru zacu zo nakagaruka umunsi ku munsi tugenda tubagezaho inkuru zacu. Nawe rero nimba ari bwa mbere ibuka gukora subscribe kugira ngo ujye ubasha gukurikirana amakuru yacu ya buri munsi ku munsi. Ukande like kandi unasharinge hirya no hino ku nshuti zawe, bityo uzaba ukoze cyane. Bye bye. Nge mwari muri kubana nitwa Emil. Ciao ciao. Inkuru zacu nakagaruka kandi mukomeze kugubwa neza.